amahoro ya Kristo abane namwe aho mutagiye amatwi yose muri aka kanya mu izina rya Yesu. Iki ni cya kiganiro This is your time. Iki nicyo gihe cyawe umwumva kuri mikoro akaba ari Apotre Leopold Nsabimana. Turakomeje rero na cya nyigisho ku gitabo cy'Abaheburayo. Tubibutse ko igitabo cy'Abaheburayo kivuga cyane kuri Yesu Kristo, kikavuga Yesu Kristo nk'umuhuza w'abantu n'Imana, kikavuga Yesu Kristo nk'umutambyi mukuru, kikavuga Yesu Kristo nk'uwaje gukuraho ibyaha by'abantu. Aho twahereje ku gice cya kabiri, uribuka ko Bibiliya yatubwiye ngo Yesu Kristo n'umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, akaba n'impongano y'ibyaha by'abantu. Yesu Kristo n'umutambyi mukuru kandi w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, akaba n'impongano y'ibyaha by'abantu. Turakomeje rero igice cya gatatu kiravuga ngo uko Kristo aruta Mose imbuzi zo kutumvira no kutizera. Uko Kristo aruta Mose. Rero Kristo aruta Mose. Tubibutse ko amategeko yahawe Mose, Bibiliya iravuga ngo amategeko yazanywe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Dusome igice cya gatatu guhera ku murongo wa mbere. Nicyo gituma bene data vera, nicyo gituma bene data vera, munega amatwi, ndio ndavugana bene data vera, bejejwe na Yesu Kristo. Mwebwe abafatanije guhamagarwa kuva mu ijuru, mukwiye gutekereza Yesu ariwe ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Yesu ashimwe. Ukwiriye gutekereza Yesu Kristo, umutekereze yuko ariwe ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Igice umurongo wa kabiri, ukiranukira yamutoranije nk'uko Mose yakiranuka mu nzu yayo hose. Gatatu, kuko Yesu yatekerejwe ko akwiriye guhabwa icyubahiro kirusha icya Mose, nk'uko icyubahiro cy'umwanditsi kiruta icy'inzu. Kane, kuko amazu yose agira uyubaka, ariko Imana niyo yubatse ibintu byose. Gatanu, kandi koko Mose yakiranukaga mu nzu yayo hose nk'umugaragu kugira ngo abe umugabo wo guhamya ibyajyaga kuvugwa hanyuma, ariko Kristo akiranuka nk'umwana utwara inzu yayo. Yesu ashimwe. Ngo Mose yakiranukaga nk'umugaragu, ariko Kristo akiranuka nk'umwana utwara inzu yayo. Iyo nzu yayo ni twe, niba dukomeza rwose ubushizi bw'amanga n'ibyiringiro twiratana ngo bikomere kugeza ku mperuka. Nuko rero nk'uko Umwuka Wera avuga ati, uyu munsi numva ijwi ryayo ntiwinangire umutima, wowe unteze amatwi. Uyu munsi niba wumva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima, umenye ko Yesu Kristo ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Ntiwinangire umutima aho untegeye amatwi uyu munsi wa none. Ntimwinangire imitima nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza, ku munsi wo kugerageza mu butayu, aho basokuruza banyu bangeragereje bantata, bakabona imirimo yanjye imyaka 40. Nicyo cyatumye ngirira umujinya ab'icyo gihe, nkavugane imitima yabo ihora iyoba kandi ntibarakamenya inzira zanjye. Nuko ndahirana umujinya wanjye nti ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Uyu muntu yirengagije aka gakiza twahawe na Yesu Kristo, biramugoye kwinjira mu buruhukiro bw'Imana, biramugoye ko aba mu buzima yumva afise amahoro, kuko ikintu gikomeye Yesu Kristo yaduhaye amahoro. Ajya gusezera ku bigishwa yaravuga ngo simbaye nk'uko abisi batanga, mbahaye amahoro. Ku murongo wa 12, nuko bene data mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera umutera kwimura Imana ihoraho. Iyo umuntu afise umutima mubi, ni umuntu ufise umutima utizera, kandi uwo mutima utizera umutera kwimura Imana ihoraho, umutera kwimura Imana mu buzima bwe. Iyo umuntu atizera byimura Imana mu buzima bwe, ni ukuvuga ngo umutima utizera wirukana Imana. Bibiliya iravuga ngo umutima ubuza, ngo umutima
ubabaye ujugunya amahoro yawo. Ni ukuvuga ngo umutima utizera wirukana Imana. Rero niki gituma umuntu abaho afise Imana muri we? Nuko aba afite umutima wizera. Bibiliya ikavuga ku murongo wa 13 ngahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi hatagira umuri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha. Ku murongo wa 14 kuko twahindutse abafatanije Kristo niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye ngo bikomere kugeza kumeruka. Nkuko bivugwa ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima nkuko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza. Mbese ni bande bumvise bakayirakaza? Si abavuye muri Egiputa bose bashorewe na Mose? Kandi ni bande bayigiriraga umujinya imyaka 40? Si abacumuye bakagwa intumbi zabo zigahera mu butayu? Ni bande yarahiye ko batazinjira mu buruhukiro bwabo? Si abatayumviye kandi tubona ko batashoboye kwinjiramo kuko batizeye? Niki cyatumye abantu batinjira mu buruhukiro bwayo? Nuko batizeye. Ubundi ikibazo cyabaye ryare? Mu kubara batubwira igihe Imana yabwiraga Mose ngo natoranye abantu 12 bajye gutata igihugu Imana igomba kubaha, barebe ko ari igihugu cyo bakemere cyangwa se bacyanga. Bibiliya ivuga ngo Mose atoranya abantu 12 azi ko ari abakuru koko, abohereza gutata icyo gihugu ngo baragenda baragitata. Bibiliya iravuga ngo abantu 10 bagarukana inkuru y'incamugongo ukuye Kalebu na Yosuwa, ngo abantu 10 bahagarara imbere y'abantu barababwira ngo umva igihugu twatase ni igihugu cyiza kirimo amata n'ubuki, mugabo kirimo abantu barebare b'abanaki n'abahevi n'abayebusi, n'abantu bamenyereye kurwanaga kandi abantu b'abanyamujinya n'abanyamushiha, ngo twabigeragaho twakireba tukabona turi inzige, ngo nabo batureba bakabona turi inzige, bati ni ukuri icyo gihugu ntabwo twagishobora. Ariko uwita Kalebu na Yosuwa bari bafite kwizera. Kalebu na Yosuwa aravuga ati oya muhore, igihugu nibyo koko twagitase ni cyiza n'icy'amata n'ubuki, ariko kandi kirimo abagabo bakomeye, ariko niba uhora hari ku ruhande rwacu turabarya nk'abarya imitsima. Nimuze tuzamuke tubatere. Yesu ashimwe. Ngo abantu bose bashaka gutera Kalebu na Yosuwa amabuye kuko bari bizeye iby'abantu 10 bagiye ku ruhande rw'abantu benshi bemera iby'abantu 10, ngo umwanya umuriro uva mu ijuru utwika aba bantu. Imana birayirakaza, nicyo cyatumye mu butayu bahazenguruka imyaka 40. Kandi Imana yarahira avuga ngo ntabwo bazagera muri icyo gihugu cy'amasezerano usibye Kalebu na Yosuwa. Muri abo bantu bose nyine bari bariho muri iyo myaka ntabwo bashoboye kwinjira muri icyo gihugu cy'uburuhukiro usibye Kalebu na Yosuwa. Kalebu na Yosuwa ni iki cyabagejeje mu gihugu cy'amasezerano? Ikanani. Ugira ngo ni ikindi? Nta kindi, ni uko bari bafite kwizera gusa. Niyo mpamvu Bibiliya iravuze ngo kandi tubona ko batashoboye kwinjiramo kuko batizeye. Ikintu cyabujije abantu kwinjira mu buruhukiro ni ukutizera. N'uyu munsi nta kindi cyakubuza kwinjira mu buruhukiro bwa Yesu Kristo ni ukutizera. Bibiliya iravuga ngo uwizera, haleluya. Kutizera ni icyaha gikomeye. Kutizera icyo Yesu Kristo akoreye ubuzima bwawe, kutizera ko Yesu Kristo akugize kw'umwana w'Imana ni amakosa akomeye cyane. Shobora gufatanya nanjye isengesho ukavuta Mwami Yesu, uyu munsi nihanye kutizera, nihanye icyaha cyo kutizera mu izina rya Yesu. Ndizera ko Yesu Kristo ari umuhuza w'abantu n'Imana. Ndizera ko Yesu Kristo akuyeho ibyaha byanjye byose. Ndizera ko Yesu Kristo yangize ku mwana w'Imana. Uyu munsi wa none nizeye uburuhukiro mbonera muri Yesu Kristo, nizeye ubutsinzi mbonera muri Yesu Kristo, nizeye imigisha mpererwa muri Yesu Kristo. Ndayakiriye. Uyu munsi sinzongera kubaho umutizera. Abatizera bagwa mu bugaragwa, abatizera bagwa mu butayu, ariko abizera bagera mu gihugu cy'uburuhukiro, bagira amasezerano. Uyu munsi wa none va mu batizera, kuko nukomeza kutizera uzagwa mu butayu, uzagwa mu bugaragwa, uzagwa muri ibyo bibazo, ariko niwizera uzagera mu buruhukiro bwawe. Yesu aguha umugisha.
ndagusengera ngo ubuntu bw'Imana bukubeho, bugushoboze kumenya no gusobanukirwa kandi bugutahuze icyo Yesu Kristo yagukoreye, maze wizere. Ntuzugwe muri ibyo byaha, ntuzupfire muri ibyo byaha, ntuzupfire mu ngeso zawe mbi, ntuzupfire muri ibyo byawe, ahubwo uhabwe ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.